Izi saha kuvuga ko naje saa 8, uvuye isaha ari bamwita. Njye nagutungura ariko ndaheza nkaruca nkarubwira, nubwo nakunda gusara, ijambo ni rimwe mba numva navuga nkasarara. Se bro, wari wagiye? Reba nijoro waje saa 8, saa 11, 1:10. Sha mama, barakwica cyangwa baragiye gukina ubusimba. Oya, ibyo bintu yabijyamo man. Burya se? Uyu muri karitsiye se? Yego man. Arambuye cyane cyane cy'amateka. Ndakizi, bakita Diane, bakita Diane. Ntakibona muteze. Ehe, kumva bigoye, ariko narabiteze. Uramagara ariko ugende ndaziguha. Ndakwigisha. Gera ku Wowe uragiye kubyumva ubwacu. Rero utaravuga kiriya desa zabo. Kanya. Urakoze cyane. Mbwira. Wowe ugiye wowe ngo ati. Yumva neza. Nitwa Nofre Pacifique. Ndagukunda byatanje. Urankunda? Hey! Man bro wanjye. Ese izina atari iryanjye? Oya, arakwima. Arakwima nabiri. Umuteka, gira umuteka, arakwemera pe. Jesus. Jesus. Sha, reka nkubwire, imitungo ntabwo ariko mu mutwe, ariko kubimubwira byananiye, muramugira nkagira ubwoba. Ese gufite ubwa man. Uzamutuza mu ijuru, ngiye kuzamutuza mu Imana y'u Rwanda ni marayika se? Jesus. Gaburiyeli, ariko ntacyo. Imitoma ni ukubeshya. Wewe uzitangaza bitabo. Nagiye. Zamutenda imana. Ceceka wowe, nagiye. Mwiza. What do you have to say? Pocket. Ni mwiza. Kamera yambwira. Jesus. Bite se? Jesus. Nakugura capati se? Jesus. Bro, uzi ko musuhuje, aransuhuje. Parufe man, yisiga man, Bwira. yisiga Uri man. mutomo wa mbere. Ni mutoma wa mbere. Ndavuga wa kabiri wowe, ndahita nguha n'inkweto zanjye wowe. Zatse ni rukweto rumwe ka utarankora. Imana y'u Rwanda, nta kibazo, mbwira. Uzamura. Ndayaguha wowe. Ugambe saa kwemi, saa usuje. Umva neza. Kandi Gaburiye. Mubyeyi azafata akata hasi, azagenda ku makaro, kubyumva neza, azaba ubuzima bwose paradizo, ntazate kuzamutekera. Bro, uzi ko nkubwira, uzi ko mu rugo ikintu dufite gihenze ari imbeba, nawe yacitse umurizo, ariko papa Nuko bateta n'uwo mutoma nuko bateta. Neze kujya ibyaha byanjye, ukambwira ngo azagendera ku makaro, ibirenge byanjye mwate inzara nazibamo. Ndetse urukundo ntabwo rubaho. Ariko uzi ko ari byo. Urukundo ntabwo rubaho. Ni agasura katira n'ikarongo. Karongo. Nibonye mu ndege nto cyane bugeze tempura rya Kongo showe mu mategeko. What do you have to say? Ntekereza mu mano, ni mu nzara, ni mu gutwi, ni mu musatsi. Reka nishakije ukuntu mbigira. Ndabona nk'ikijijisha. No. Toragura. Cyangwa irengukira. Akwiriye nanagutuza no mu Nakubwiye ngo winkoraho. Nkagutuza mu modoka, nkaguha amakaro. Oh, no. Ntagukunze. Wankunze? Nawe urabikunze. Yewe, Mwana yakumire wa kintu. Nakugura na telefone ya touch pe. Kandebe iyo ufite. Oh, no. Telefone yanjye nyisize hariya hirya, ariko najya kuyizana. Bati yanjye ufite. Mana y'u Rwanda, izi si abanyabuzungu baho. Ukajya kubishyira mu mufuka. Ceceka, byihorere, afite amafaranga wowe. Ari he? Za telefone nari mfite. None se ufite MoMo? Mm. Se na telefone ndiyohereza ngutera. Wowe tuvugane, nta kibazo. Oh, no. Iwanyu bariyo. Mbwira nimero zawe. 7, 8. Izindi ndazibagiwe. Umunsi. Reba hano. Amaye muri wazanyikubitira nshatse derone. Narebye aha ngaha. Telefone yawe iri. Na. Nose ubwo uje kuza. Siko ndi kureba, nje kureba telefone. Nkoraho. Ayawe amafaranga nayabuze. Shajyana bavuga ngo ukwiye cyane. Kuba nava mbonye idage. Toka nawe. Things say they want. Oh, no.